امبستريني none se umuntu watangiye sinema muri za 90 akaba akiri kumwe imbuta buteye turi wa savrema uyaza kumarira iki vrema oya ariko azi gukina ariko ariko bwire iki kigo gukinira ku mbuta buta ya turi wa azi gukinira ku mbuta buta ubu ngize gutya tap gato ibarasa gato ndagusimbukira ndakora urebe ubibona mbikora ubibona mureka tuvugishe abantu mbikora ubibona tayiga ndagusimbukira وأنا أنا hano hano irya ngikombe mwumva ye ujye mwumva mwumva kinganya irya reka kano kagorya kanga yabaye ndakuboroka ariko mwe muretse nyine umva mbabari ira mitozo maze minsi bitozana yo gukinisha muri filime yange nagari yo kurwanya uyu nguyu itozo uyu nguyu uja muri kadanse buri ngo mu naje kujya muri kadanse buri naje guta musimbukira nge reka tubanze dusuhuza abantu basi bateka tubasobanure twatangiye ari ntambara abantu mudukurikiye gende twa junior hano ni kuri 5 guys tv ndi kumwe na Fanny kuri Fanny tv show abanga bado ni ntambara nyine murabizi ubango buriya iyo mukora ibintu bimwe akenshi na kenshi mu muhanganye uyu ni yakamwana ndetse na nyagahene nyagahene ndetse na yakamwana barimo barapfa ngo umwe ngo naragashaka undi muri muri yo filme eh mbese ingi okay no no funny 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 ngomba kwagiti oya siya kamwana sinyagahene mwese toka ninde muntu ugomba kwagitinga ndo butinganye tubura abakobwa bose mfite ibitsina bibiri urumva nta kintu kimwe mugomba kuza muza muri ratishisha hano kuri iki kintu afite TV show tumvikana ese ubundi gute mutangira kwagite mutabibye ubiri byagenze wese wowe wogeze muri sinema nyawe ako bitabya usha gutugangisha ubundi ako gatwika wewe uzira ibindi uzira ibindi tumvikana usi ntago mbikunda cyo ibyo bintu byose iyi filme ngewe iyi filme ni birimo abasezi bameze gutya nge ntago nge nakire na bamwe ase nde muntu wamushije gusara kwa bayanye urumuti ni stade wowe urumuti urumuti ako nimba ndo umuti nimba ndo mutinga ni sakazi filme yawe ni irimo abatinga sinka singo sakazi hora umutinga nzakutaka nzakutaka sibyo nzakubi ndo ni murwanire hirya umuga eh mugende muri hori hirya genda ukize abantu tumvikana we genda ukize abantu reka we barwana manuko gutya yakota none se muri gupfiki waka we ntago wahinda muri filme none se none se برس.